mu cyumweru cyahariwe kwizihiza isabukuru y'umuryango nyarwanda Sevota. Aha rumwe muri iyi minsi ubwo isabukuru yizihizwaga mu murenge wa Rongi mu karere ka Muhanga. Kimwe n'andi umuryango wagiye wizihiriza isabukuru, i Rongi hari hateraniye imbaga nyamwinshi y'urubyiruko n'abasheshe akanguhe. Mu birori by'urufaya rw'amashyi, imirishyo y'ingoma gakondo n'imbyino nyarwanda ni kimwe mu byaranze ibi birori, cyane ko hari hanategwa amarushanwa y'urubyiruko mu mbyino n'imivugo. Bamwe muri uru rubyiruko hari inyungu bavuga y'iby'umuryango Sevota wabagejejeho. Uvuganye ukuyemo ubutumwa, gukunda umurimo no gukunda amahoro. Sevota yatworoshye inkwavu, dutoza no guhinga kijyambere. Kuvuga ibyiza Sevota yatugejejeho nyine no kurata Sevota no gushimira. Sevota yatumye mba umworozi, noroza n'abandi. Kimwe n'uko bigenda ahandi hose mu gihe cyo kwizihiza isabukuru, gukata keke, gusangira vino biherekezwa n'ubusabane ni igikorwa n'ikimenyetso byaranze bino birori. Uyu munsi wo kwizihiza isabukuru muri uyu murenge wa Rongi yanitabiriwe na bamwe mu baterankunga b'uyu muryango Sevota. Abo ni abagize Fondasiyo Melania, abagore banyonga amagare baturuka mu Buholandi, ubusanzwe basanzwe bafasha abagore mu kubakira ubushobozi no kubashyigikira. Aba bagore bagize uyu muryango bakaba barateye inkunga umuryango Sevota binyuze mu bikorwa bitandukanye, nko gutanga inkunga y'amafaranga nyuma ikagurwamo amatungo ahabwa abagenerwa bikorwa, nk'uko Godelive Mukasarasa bisobanura, ndetse na bamwe mu bagenerwa bikorwa bakiriye aya matungo. Aba bantu rero baturutse muri Fondasiyo Melania, ikaba ari fondasiyo ibarizwa mu gihugu cy'u Buholandi, akaba rero ari inshuti za Sevota. Bakaba rero muri iki gihe Sevota yizihiza imyaka 25 imaze ishinzwe, barateguye igikorwa cyo kuza kudusura no kuzenguruka u Rwanda bari ku magare. Rero kuba baje hano intarabana ntabwo bisanzwe, ni nk'igitangaza. Rero twishimiye ko baza hano, baje hano intarabana kubera ko hari ishyirahamwe yitwa Urumuri bahaye inkunga. Ababyeyi baturutse muri Fondasiyo Melania bazitanze, kandi inkunga iracyakomeje kuko ikindi mwifuje n'imashini ntabwo ziragurwa ariko zizagurwa. Bakobwa rero mwebwe mwabaye amatungo barya nibo bayabahaye, icyo bakoze ni ukudushyikiriza amafaranga muri Sevota tukayohereza natwe mukagura amatungo. Iyi hene nayihawe na Sevota kugira ngo mbone ifumbire, mbone icyo nzajya nkuraho ikinteza imbere, mpinga imboga, mbone ifumbire, mbese mbone naho nkura igitenge. Ndashimira Sevota rwose aho ingejeje. Ndashimira Sevota ko yampaye itungo ry'ihene, ikaba izanzamura mu bukene bwanjye, nkazamuka nkabasha gutera imbere. Noneho nzajya mbona agafumbire, mbone n'agafaranga, mbese urumva izanteza imbere. Nk'uko umwe mu bagize iyi Fondasiyo Melania yabivuga, ngo bishimiye kuzenguruka u Rwanda n'amagare, kandi banejejwe n'imisozi myiza irutatse, kandi ngo barashimira Godelive wagize igitekerezo cyo gushinga uyu muryango Sevota. Kandi none ni imisozi bazamuka bongera bamanuka. Ariko kuba amahirwe bari bafite n'imodoka. Arashaka gushimira cyane Godelive.
strong women. Hakenewe abagore bafite imbaraga. Women power. Bafite imbaraga. Nyuma y'ibyishimo byaranze iyi mbuga, umva amarangamutima ya bamwe mu bitabiriye ibi birori biganjemo n'abagenerwa bikorwa b'uyu muryango Sevota. Ni ibyishimo byinshi. Naje munsi mukuru kwizihiza isabukuru ya Sevota. Aje muri Sevota, Sevota uyu munsi yakoze iki? Yakoze isabukuru y'imyaka 25. Hanyuma ni iki wabonye wumva wishimiye rero? Kini nishimiye nibyo twariye n'imbyino nibyinshi. Ibyishimo byinshi kuri uyu munsi. Mfite ibyishimo biterwa n'iki? Mfite ibyishimo biterwa n'umunsi mukuru wa Sevota. Sevota yamfashije ibintu byinshi cyane. Sevota yanyoroje inkwavu, ubu urukwavu rwanjye rurabyara nkagurisha, nkakuramo irindi tungo. Ndishimye cyane. Sevota yadusuye baduhe n'icyo kurya. Muryango Sevota cyo nkuziho nuko banyoroje ingurube nanjye, naba mfite ifumbire nkabasha kugurira akarima k'igikoni n'izindi mbusa zinyuranye. Yaje ihereye ku bana batoya, ubwo rero bahereye ku mwana wanjye bamuhaye urukwavu, urukwavu rurabyara rurunguka, ubwo ikayi n'ikaramu nta kibazo nkifite by'uwo mwana. Muri rusange yamwifuriza isabukuru nziza, Imana imuhe umugisha. Njye Sevota abana banjye yabahaye inkwavu. Inkwavu zirororoka, none ubu inkwavu zimaze kugera ku cyana cy'ingurube. Nyine nayishimira rwose Sevota yarakoze. Sevota yadukuye mu bukene. Nitwa Umuhoza Jean Pierre, mpagarariye itsinda abaserukiramuco kabirizi. Muri iryo tsinda mukoramo iki rero? Twe turahinga, turorora, tugakora n'ibikorwa by'urukundo. Byose tubikesha Sevota. Sevota abahinzi n'iki muri ibyo byose? Kuko yaduhaye amatungo nyine turayorora tukabona ifumbire, tukabasha gufumbira nyine n'ibyo twahinze. Nko kuba ntaragize amahirwe yo kwiga nyine njyewe, mbasha guhinga ibintu nkajyana ku isoko nkabona amafaranga. Nifurije imyaka 25 kandi bakomeze barenzeho n'ahandi hose bahagere. Mu nsanze ndi mu byishimo by'ibyiza Sevota yatugejejeho. Sevota ikintu yampaye ingurube n'inkwavu yantejeje imbere, ariko ikintu mbasha kugeraho yampaye ingurube ndayigurisha, ariko nigura agapantaro, nigura n'agashati, nigura n'utwenda twinshi. Ndifuriza Sevota isabukuru y'imyaka 25. Ikintu kindi ku mutima ni ukumushima, namushimiye yakoze kubera yuko ni umubyeyi. Ikintu yakoze yatwibutse nka kera, yakoze umwaka muhire uti ngo uzawuhorane, ntazagira umuntu ukuvugeta. Ndifuriza Sevota isabukuru nziza y'imyaka 25 imaze ivutse. Utangiriye neza, nashyizemo umwana wanjye bamuha inkwavu, ubu ndoroye nta kibazo mfite, mbona ifumbire, ndahinga, nkarya neza. Kuvuga ngo ikintu banyorohereje nk'ubu mu gutanga mituweli byaramvunaga, ariko ubu ngubu ntanga mituweli igeze, mfata za nkwavu nkagurisha, nkatanga mituweli nta kibazo mfite. Yaragahoraho, tuyifurije isabukuru nziza y'imyaka 25. Yaratworoje, turahinga kubera agafumbire ka Sevota. Icyo Sevota yatugejejeho turahinga tukiteza imbere kubera agafumbire. Yaduhaye amatungo, urinkwavu, ingurube. Nicyo nshimira Sevota. Ewe, ndifuza isabukuru Sevota imyaka 25 kandi ikomeze igiye imbere. Ibi birori kandi byanakuriyemo ibikorwa byo kuziturirana amatungo y'ingurube ku miryango imwe yorojwe mbere n'uyu muryango wa Sevota, nayo igendeho abandi batari barigeze babona aya matungo.
Sevota ni umuryango nyarwanda washinzwe tariki 28 Ukuboza umwaka w'1994 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ugamije kugira uruhare mu gusana imibanire myiza yari imaze gusenyuka mu Banyarwanda. Wagiye ufasha abagenerwa bikorwa bawo kwiyakira binyuze mu mahugurwa y'isanamitima, ariko bikajyanirana n'ubufasha bwo kubongerera ubushobozi mu bikorwa by'iterambere birimo ubworozi, ubukorikori n'uburezi bw'abana babo. Pierre Romeo, imfura yabo, The Light News TV Rwanda, Irungi mu karere ka Muhanga.